Ine enveloppe ya Revera Alois iryo ni ituro Pastor Ruturwa iri ni ituro ryawe Pastor Komeza iri ni ituro ryawe Bishop Alex iri ni ituro ryawe akanwa kavuza imana kagomba guhabwa amaturo haleluya mukaragu imana iri ni ituro ryawe ninge watumiye njiri bora tumira Dawudi tumira naba bashumba bose mu mwanya bampaye turakorana nabo mana wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare niyo mpamvu uyu mugoroba wa none duhagaze hano twemye imitima yacu yuzuye amashimwe n'umunezero kubera yuko wahagararanye natwe mwami tugiye kuvuga ijambo ryawe tugiye kuvuga imirimo yawe tugiye kuvuga ukuboko kwawe ntabari twe ahubwo imbaraga zawe zimanuke zikorane natwe kugira ngo duhamye neza ineza yawe mu buzima bwacu mwami ndakwereka bene data bicaye kugira ngo dusangire ijambo ryawe mwami udufashe kugira ngo iri jambo rigire aho ridukura rigire naho ritugeza mwami urakoze icyubahiro kibicaho mu izina rya Yesu amen kubwiriza nyuma ntabwo biba byoroshye ariko Imana ibinshoboze mwongere mukomere ijambo ry'Imana amashi umuvuga butumwa wa mbere Imana imuha umugisha atubwiye amagambo meza kandi buri wese yireberamo konfi ndebera muri Luka igice cya mbere umurongo wa 38 unzamurire microphone ijwi ryanje ntabwo rimeze neza ndabasaba injiri bora kugira ngo itambuke yewe uyu munsi nyawisi w'amashimwe hashize nk'ivyumweru bibiri nimba atari bitatu mbivuze ko nzosaba umunsi wo gushima ndavuga ijambo umwanya muto shima imana umwanya muto hanyuma dusengera ibyifuzo uyu munsi gye niko nyawuhawe dusengera ibyifuzo kugira ngo ijuru tuzahemberwa turacariga hano ku isi imana itugirire neza ngawe konfi ruka igice cya mbere umurongo wa 37 aravuga ngo yego kuko ari nta jambo imana kuko ari nta jambo imana ivuga ngo rihere amen haleluya ndio kuko ari nta jambo imana igivuga ngo rihere harimo na zangororano yatubwiye haleluya amen haleluya amen kuko ari nta jambo imana yaremye ijuru n'isi ishobora kuvuga ngo rihere ntibishoboka byakozwe n'intumwa gice cya cumi umurongo wa mbere ugeze ku wa kane muraba mwitegura indirimbo nyababwiye ninge watumiye njiri bora tumira Dawudi tumira naba bashumba bose mu mwanya bampaye turakorana nabo kandi ndabizi ko biza kugenda neza haleluya ibyakozwe n'intumwa icumi umurongo wa mbere ugeze ku wa kane haravuga ngo hariho umuntu w'i Kayisariya witwaga Koronelio yari umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiana yari umunyedini ariko akuba imana nabo mu rugo rwe bose mbega umugisha w'uwo muryango wagiriraga abantu ubuntu bwinshi
agasenga imana ubudasiba agasenga imana ubudasiba abona kumugaragara mwiyerekwa marayika w'imana yinjiyiwe abona kumugaragara marayika w'imana yinjiyiwe ho mu isaha ya 9 y'umunsi isaha ya 9 aramuhamagara ati Koronelio aramubaza ngo Koronelio we aramutumbira aramutinya aramutinya kubera kuko yumvishije ijwi ridasanzwe aramubaza ati aramubaza niki mwami niki mwami waje aramusubiza ati aramusubiza gusenga kwawe n'ubuntu bwawe gusenga kwawe n'ubuntu bwawe aho hantu ariho musigara gusenga kwawe please ubuntu bwawe yazamukiye kuba zazamutse ngo bimara bikora monima imbere y'Imana gusenga please ubuntu zazamutse kuba urwibutsa imbere y'Imana ya kuba urwibutsa imbere y'Imana kugira ngo byibutse Imana ya mirimo yarimo atubwira ibikuri mu gukora bishobora gukora ku mutima w'Imana bigatuma Imana hari ikikora mu buzima bwawe Hallelujah! Mbabarira iyi microphone gume hamwe. Ego. Ongersemo. Ku murongo wa kane. Ego. Aramutumbira. Aramutumbira. Aramutinya. Aramubwira ati. Aramubwira ati. Niki mwami. Niki mwami we. Aramusubiza ati. Yo, aramusubiza. Gusenga kwawe n'ubuntu bwawe gusenga kwawe no please ubuntu ntabwo ari amasengesha atagira imirimo ntabwo ari ukuza ngo baguterere intebe bagukoropere bategure ibiseke bategure zino ndabo bashireho podium bashire aya matapi we uzuzubyine gusa aa no gusenga please imirimo yego zagize gute Zazamukiye kuba urwibutsa imbere y'Imana. Zazamutse kuba urwibutsa imbere y'Imana. Ndiyo. Amen. Hallelujah. Amen. Turirimbe yandirimbo hanyuma nkomeze n'ijambo. Ugo mutekereze ku cy'Imana, ku cyaba urwibutsa imbere y'Imana. Urimo kuyikorera muri iki gihe. Yereko. Hanyuma nkomeze dusengere ibyifuzo by'abantu. Yeriko, Yeriko, we, zakubonduriduka.
kwishima hejuru nawe yari kwa madani wa za kwishima hejuru nawe yari kwa mushomeri wa za kwishima hejuru nawe yari kwa yanje wa za kwishima hejuru nawe yari kwa yanje yari kwa za kwishima hejuru mugisha mwistari hari kuko ari ntazambo imana ivuga ngo ari here ejo bundi mu byumweru mu cyumweru gishize ibyumweru bibiri ntibirashira nyagiye muri supermarket hano yitwa Marine ngiye kugura umugati ngeze aho bishurira ndi gutanga amafaranga ngo bangarurire umuntu uri kuri kese aririmbye indirimbo aravuga ngo Yeriko Yeriko we nzakubona uriduka ndimo kwishura mpita nyumva iyo ndirimbo yamize itibuka mu mutima wanje iramanuka iranyuzura ntazi ngo nibande bayiririmbye soke mpita njya kuri YouTube harakabaho YouTube yaje hari ge tujya turwanya iterambere ariko hari byiza ryarizana ego titugashake kuba mu ijuru turi mwisi ijuru turikorera turi hano kwisi aririmbye kandi yari tekereza umwanya wo kwishura umugati wari muto cyane ariko nyumva yuzuye amaranga mutima yuzuye ubugingo bwaje njya kwisacinga ndayibona sanga niya injiri bora bene data twari dufite ariko twari tumaranye imyaka ibiri mu rugo iwacu twarasenze twaratanze amaturo twaragiye ku musozi ariko iriya ndirimbo iridura yeriko haleluya muri 2022 kwezi kwa kane twagiye kuri ambassade na bishop gusaba visa tugezeye barayitwe kandi bishop yaramaze
visa z'imyaka ibiri biri biri inshuro z'imyaka icumi inshuro ebyiri ubwo n'imyaka makumyabiri agenda agaruka agenda agaruka naje visa ya mbere nyayibonye muri 2012 yarangiye muri 2022 mu kwa gatanu hanyuma mu buryo utosobanura usivye gusimana ya Isiraheli yozi gahagararana nawe ikakuridurira Yeriko ije gufunga imiryango none ngirirwa mahirwe mwumva ukunda imana izitabara imana si umuntu ngo ibeshe yego kandi kuko ari nta jambo imana yavuze ngo rihere jewe nyo rivuga rigahera ariko iyo ntigivuga ngo rihere ijya yemera ko ba Yosefu baja muri gereza ikemera ko ba Yosefu bariho amasezerano baja kwande kwa Potifo bakababeshera bikabahama bigakunda izivyemera iriya batubwizo tugororera kandi mwumva ukunda Imana itagira amarangamutima yari afite igiterane hari kuwa kabiri ndabyibuka afite igiterane cy'abayumbe bamutegereje muri Amerika agomba kugenda nimugoroba igiterane gitangira kuwa gatanu iyi Imana yaduhamagaye hanyuma iriya ndirimbo ngo nyumve Imana zose nyumva icyo hari nka saa mbiri za nijoro afite appointment ya saa tatu n'igice yavuye muri abantu b'Imana ariko gripe yankoshe yanjanyijwe tujya tunanirwa kuzinduka mu rusengero tukananirwa kuzinduka gukorera Imana ariko iyo ari ukuzinduka muri appointment yo kwa muganga umubiri kumereye nabi uzu uzinduka kare ugatanguranwa ugafata nimero ya mbere iyo ari kuri ambasade kandi rimwe na rimwe uzugereyo bakaguhakanira ugasohoka ubabaye samo yari yagiye ngo agende nyumva yandirimbira agarutse umutima wamumbwira ngo ucurange iyi ndirimbo kuva isaha sohotse kugeza guterefonye avuye muri ambasade yarayicuranze bene data kuva saa moya yanterefonye saa yine n'igice arambwira ngo visa barayimpaye imyaka icumi haleluya wowe ntiwabyumva njyewe ndabyumva Yeriko nakubonye uriduka ngo nubwo urumbaraye nzakubona uriduka Imana yari duye Yeriko ikikwereka ko byari bikomeye yayifashe kuwa kabiri kuwa gatatu yurira indege aragenda iyo mana ndimo ikomera amashe kuko ari nta jambo Imana ishobora kukubwira ngo rihere niko yarimbwiye niko yaritubwiye ntiryahera rimwe na rimwe hari igihe Imana ijya dutoreza mu bigeragezo kandi ibyo bigeragezo iyo uri kuri iryo shuri buri wese aza kwita izina ashaka buri wese aguha izina ashaka mwene data ni uzi utubwira ngo iyo uri umushomeri baza bakwita iki waba ingumba bakakwita iki ariko ntibaba bazi ibanga ufitanye n'Imana haleluya haleluya ndashimira abaririmbyi mujya muhimba indirimbo mutazi ngo izokora mu buhe buryo bene data narasenze iyo myaka ibiri yose ndasenga pe n'imbaraga zanje zose ariko nyumva iriya ndirimbo kwizera kurazamuka kuja muri dimension yo hejuru mbona igisubizo Imana izabashigikire injiri bora nimuja gusohora iyindi ndirimbo muzambwira nzabashigikira ni ubutumwa bugeraho abavuga butumwa bakomeye batagera ni ubutumwa kimwe n'ubu ngubu turimo tuvuga
icya kabiri ariko Imana izitangaza twasomye ngo Koroneliyo amasengesho n'imirimo ye myiza ngo byazamutse bigera ku Mana birangije biba urwibutso iyo myaka ibiri yose nyabwiye Imana ngo Mana uribuka umunsi tugera hariya bikanga kandi urabizi niho abana bacu bigira tugomba kubasura tugomba kujya mu graduation yabo tugomba kujyayo kuko nico gihugu cya mbere twaboneyemo visa cya mbere kandi imyaka myinshi nta mpamvu tukaza wemerera satani kwa kuriganya tukaza ubyemera mbwira Imana ngo Mana hari umunsi nyicaye umwuka arambwira ngo fata 240,000 wishure mitiwera abana b'abanyarwanda cyangwa abanyarwanda nurangiza undeke bene data ndayafata ndayatanga nyishura izo mitiwera umutima urongera urambwira ngo fata umwana w'umunyeshuri hanyuma ujya wibutsa Imana ndagenda uyu ni umwaka wa kabiri njya nyishurira umuntu ntazi ariko nkajya mbwira Imana ngo Mana uribuka za mitiwere 80 uribuka uriya munyeshuri ntazi amasengesho n'imirimo byarayo urwibutsa imbere y'Imana sinarekeraho mbwira Imana ngo Mana nuko pasiteri yagiye bajya batubabarira turi mu mujyi ntabwo ari kure ariko bajya bareka tujya tuvuga imire tujya tubumva nabo batwumve nyibukije Imana bishop wenyine yashizemo plafo urusengero rwa pasiteri rwamagana n'urwazayo ni ntabwo ari urwa Fosqueye mbwira Imana ngo Mana uribuka ya mafaranga twakuye kuri konte twabuze nuko twishurira abana ariko tukaja gushiramo plafo mu rusengero rw'ahandi imirimo ndongera ndayibwira ngo Mana uribuka urusengero rwa Rusizi aho twahereye naho tugejeje ibuka haleluya ujye ukora neza ujye ukora imirimo myiza mu muryango dufite abatishoboye nta na rimwe Imana yigeze ntuma mu muryango wacu ariko yantumaga mu miryango y'abandi batishoboye naje nyaja kuyibutsa nkayibwira ngo uyibuka ibyo nyigomwe ndayibwira ngo Mana uribuka umwana wa Ndamayizi akeneye 200,000 z'amadolari saha simuraye mafuta uribuka Karegeya akeneye kamera tukagura kamera tugafata n'abajya kuyesitara n'ibindi byose bikenewe none Mana iriya mirimo dukora wo kwemera ko satani aza agafunga irembo ntibishoboka Imana si umuntu ngo ibeshe kandi kuko ari nta jambo riza riva mu kanwa kayo ngo inanirwe kuryubahiriza sindaribona gusa namenye ikintu kimwe tegereza y'Imana ariko izigora tegereza bishop yagiye inshuro ya kabiri agenda iya gatatu yageze ibiri ntabizi yaza bimbwira ejo bundi umwaka agenda ajya ntabizi kandi muribuka dutanga ubuhamya hano bwa teta ibitaro byari byatwandikiye biratubwira ngo uyu mwana tugomba kumunyuza mu bipimo yagombaga kumara iminsi itatu acometse ku mamashini ari kumwe n'umubyeyi we ibitaro birandika ariko twajya kuri ambasade bakavuga ngo ntibishoboka ntayo tubahaye ariko Imana ya Isiraheli iyi Imana ivuze ngo yego ntawe uzuvuga ngo ye ushobora kuba ufite rekomanda sikomeye ariko Imana itaremera ko iryo rembo rifunguka ni ukuri ko Imana ntiryofunguka ariko hashimwe Imana ya Isirayeli yaduhaye iteme y'amarembo afunguye
umunsi bishop ayivuga nyaramubwiye ngo nyizere ko n'irirembo rifunguka irirembo ntabwo ari umugisha kuri four square twese ndi mubizi none nimba atari irembo ry'abana bacu ari n'irembo ry'itorero four square mu Rwanda kubera iki wo kwemera ko satani arihagararamo ntibishoboka ujye usenga nugeragezwa wongera usenge ibigeragezo n'ibyiyongera wongera amasengesho ni ukuri kw'imana ndabahamirije bizabirangira uri mu mashimwe impamvu nyazanye aba bashumba reka mpere kuri pasiteri hano ndagusaba ngo uhaguruke na pasiteri Aloys na Alex na ndabaramiye muhaguruke uriya bene data na pasiteri Ruturwa nuje mu kigeragezo uzirinde kuja gushaka abagusengera mubyumve uzabyirinde kuja gushaka abantu ngo bagusengere ahubwo uzofuka musenge imana izokuzanira bukeneye ko bafatanya nawe mu masengesho murabyumvishije nugera ahantu hakomeye ubona byibanye umutima wawe ntukirukankire kuja gushaka abubwira ngo nimunsengere ahubwo umutima wawe uzawupfukamishe kugeza igihe imana yonyine izobona ko amasengesho yawe akeneye izindi mbaraga ikabakuzanira aba bagabo n'abashumba buri wese yampamagaraga ku giti cye akambwira kuva ku cya mbere kugeza ku cya nyuma atazi ikibazo mfite reka mpere kuri uyu mushumba hashize imyaka nk'umunani njya mbibabwira kenshi yarwaye ikibyimba banyandikira kubagwa njya mu bitaro bine byose ndi gushaka kugira ngo ndebe ko kuko bose bavuga ko mfite ikibyimba barabikonfirima duhura n'uyu mupapa imyaka 12 irashize duhuye arambwira ngo ufite ikibyimba mu nda kandi ni ko kuri ariko imana irambwiye ngo iragukijije ikimenyetso nguhaye nyuma y'umwaka urabukikiye umwana w'umuhungu kandi ntuzamubyarira mu rwanda uzamubyarira muri amerika niko byagenze imyaka 8 irashize umunani irashize icya kabiri nza mbabwira umwana wacu yaravunitse igufwa riravunika bamwandikira kubagwa imana iramwohereza yadusanze hano muri biro aratubwira ngo umwuka arambwiye ngo abadayimoni baze batera uyu mwana aragwa ivu igufwa riravunika ariko marayika araje araryunze ntabwo abagwa twageze kwa muganga turongera turako ndababwira imirimo y'imana yarababwiye ngo uyu munsi ni uw'amashimwe ubwa gatatu arongera araza twafashe randevu ikomeye muri Faisal no kuyibona byari byatugoye tugiye kubagisha umwana wacu amanjine amumereye nabi aratubwira ngo umwuka arambwiye ngo nta mwana wanyu ugerwaho n'icumi imana imukijije anjine kuva uwo munsi imyaka 16 irashize noneho ejo bundi muri iyo myaka 2 urumva ko bene uwo muntu iyo akubwiye ibintu kimwe 2 3 4 byose biba ujya uvuga ati kandi utamubwiye icyifuzo ufite uza uvuga ngo kameme ijuru hari uko ryabitekereje aradutelefonera atubwira ngo umwuka yambwiye ngo nta viza babahaye ariko ndabarahiriye muracaja muri amerika kandi ubwo yabivuze mu mezi nk'atatu ubwo agiye inshuro ya mbere n'iya kabiri n'iya gatatu bazimwima wowe wabyizera ndagira ngo ngukomeze niba guhakanira inshuro 8 ipfa kuba data yarabivuze
nibakubwira ngo imyaka yakugiye ntabwo uzoshaka fa kuba data hari icyo yavuze mu buzima bwawe uzashaka nibakubwira ngo nta ruzaro wowe jya utegereza kuko ari nta jambo imana ivuga ngo rihere niko n'ibyawe bitazahera izabikora aratubwira ngo ni ukuri kw'imana nzasenga nimba nkiri umuhanuzi ndabarahiriye muzabona viza za amerika sawa ejo bundi njya mu ivugabutumwa kwa bishop hano turi kumwe na konfi na ruhanga na mama denise yari araho nyamubonye mvuga ubutumwa turasoza aje kutwakira muri biro ye aduha ji turimo kunywa ji tubyibuka konfi ahita avuga ngo imana irambwiye hari abantu satani yazingiye viza za amerika ntabwo yavuze ikindi gihugu za amerika twari bane ariko umwuka arambwiye ngo uyu mwaka utararangira murazibonye mpita amusubiza vuba kubera kuko ntashakaga ko iyo dosize ndamubwira ngo viza yanjye yarangiye mu kwa gatanu ubwo nije uzaje kwa purayinga bakayimpa niko nyamushubije kugira ngo nzimize icyo kiganiro ariko dutahe mbibwira bishop ndamubwira ni wari uzi ko imana ikivuga tuyitegereze mu kwezi kwa mbere umwana wacu wa gatatu yanterefonye waba ari saa kenda za nijoro arambwira ngo mama zuka wandike ibyo nkubwira habonetse iki mwana waje ngo umuntu araje aranyicaza arambwira ngo ufate pasiporo yawe n'iya papa uzisengere numara kuzisengera umwuka arambwiye ngo mu kwezi kwa gatanu muzoza muri graduation yacu graduation yabo izaba kuri 2024 bishop ntiyari ku wa mbere bampaye viza y'imyaka 10 korera rimwe na rimwe ijya yemera kunyura mu bituma ukura ariko byatumye nkura mu kwizera ariko nyakunze imana ntimukaza mwanga ibigeragezo uzi ko n'abana bawe baguhanurira ukumva usubijwemo imbaraga aratubwira ngo ni ukuri kandi yabimbwiye arimo kurira umwana w'imyaka 18 arambwira ngo ni ukuri ngo umwuka arambwiye ngo mu kwa gatanu muzaza muri graduation hari mu kwa mbere ikibatangaza kibereka ko byari byaradushizemo yahise akora vuba aje gusaba invitation arayohereza ukwa mbere kurashira ukwa kabiri ukwa gatatu ukwa kane papa we atarapurayinga ngo asabe kuja gukorera visa noneho ndamubaza mu kwa kane ese warabisoje baguhaye randevu ya ryari agakomeza mbesha kubera ko kwerera acitse intege abona ko bitagishobotse ibitadushobokera bijya bishobokera imana mu kwa kane arambwira ngo kubera ko ukomeza kumpushinga reka nyapurayinga yapurayinga mu kwa kane baduha mu kwa munani murumva iyo apuwetimenti yo bigishobotse ndamubwira ngo imana nimba yaravuze ngo mu kwa gatanu kandi igakoresha umwana bizaba baduha mu kwa munani nyuma y'ibyumweru nkabingahe ababonye itariki 24 z'ukwa kane njye mba mbonye 30 ntimwumva ko kwa gatanu gushoboka 24 ngo agende yarasa bamwakiriye nk'umwami visa imyaka 10 30 ndagenda njyenyine ngo ngereyo mana we banyakira neza ariko uze wasohotse hariya bagusubije pasiporo uza uvuga ati se ubu aha hantu ni ke kibazo nyahagiriye imyaka 10 barayimba ndavuga ngo imana dukorera
umushumba yabimbwe yashize amezi abiri muzaruturwa niwe muntu muri uru Rwanda no hanze y'u Rwanda nyabwico kibazo kikiba ndamubwira ngo batwimye visa duhita dutangizanya amasengesho kuva ico gi kugeze ejo bundi kuwa mbere tuzifashe mu ntoki uri intwari hanyuma umushumba wanjye Alois yabivuze ngo yaramaze igihe kuwa gatatu buca bishop akora interview kuwa kane yanyohereje record ndayifite arambwira ngo hari umuryango warukinze imbere yanyu satani yari yarakinze ariko ndakurahiriye umwuka arambwe kandi yarambwiye ngo ari mu masengesho ndi mu masengesho ahantu umwuka arambwiye ngo itariki 28 zitaragera muraba mwabonye igisubizo twakibonye 24 haracyari abakozi b'Imana hanyuma uriya musore wacu yabimbwiye ari bibiri yambwiye icy'inyubako arongera arambwira ngo Imana irambwiye ingendo zanyu zari zarafunze Imana irazifunguye kandi byose byabaye muri ibi by'umweru bibiri bikurikirana bashumba Imana yakoresheje mu rugendo rw'imyaka uyu twamaranye imyaka ibiri muzero turwa twamaranye imyaka ibiri aba baje muri ibi by'umwe amezi abiri mu by'umweru byanyuma hamwe na injiri bora mwakomeje umutima wanje kuko ari nta jambo Imana igivuga ngo rihere niko n'ibyawe yakubwiye bitarahambuka bigifunze bihambuka mu izina rya Yesu umwuka yarambwiye ngo kubera ibyawe byahambutse ubwire umutwara abandi bagifite ibyabo bihambiri we njewe byari byo we ufite ibindi jyewe ntazi bihambuke muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu yarababwiye ngo ndavuga ubuhamya nimara mbatambutse muze dusengera bera hari gesa ndi muzi ko Danieli yasenze hanyuma amasengesho akaza agafatirwa ibisubizo bikaza nibyacu bizabifatwa birafatwa ndababwira ngo muze duhamagara Imana ya Isiraheli itabara ubwoko bwayo satani numuriganya nabonye ukuboko kw'Imana kubera imirimo Imana yakoze yari iremereye umutima mubare si 230 umuntu ajya yaplayinga hariya ra muyabare mu inshuro niba ari zine ni menshi umutima warambwiye ngo tuge kubaka hariya tuzotanga ituro ku nyubako rya miliyoni umuryango wacu hanyuma aba bakozi b'Imana yabageneye ituro ryo kubashimira umuntu nazoza gusengera bikanyuramo ntukaze umukurikiza amagambo ngo umubwire ngo ima wewe ntuzi utanga umugisha wewe tanga ituro muhe ituro umugisha wugusabire buriya kuba uri ku mavuga asenga utahamagaye umuntu ngo umuhe icyifuzo cyawe ijuru niba ryamutunze inkoni hanyuma akakubera umugisha nawe mubera umugisha bakozi b'Imana mutambuke mbaheze ituro nyabageneye hanyuma dusengera bera kandi ukunda soje dusengera bera kugira ngo Imana ibagirire neza mureke mbaho ubuhamya kuwa mbere turi ku karago nyabahaye ubwo buhamya none nyari mvuye no kuyifata nyifite hariya niho twari turi mbaho ubuhamya ndabibabwira hari umumama ufite interview mu gitondo twari kumwe na mama Ange arambwira ngo ukiri muri ayo mavuta maze kuja kuri ambasade banyima visa none ejo fite appointment saa 7 n'igice tugende usengera ayo mavuta amanuke twagiye muri biro barayimuhaye ndumuhado n'umudamu we barayimuhaye kuwa kabiri uzubyizera ureke kubyizera Imana irakora kandi korana nabizeye haleluya imirimo izikora amasengesho agakora amasengesho y'abandi akagukorera
tutarasenga ngiye gusoza ugume mu bashakire mikoro kugira ngo dusengere abera ndanezerwa kabisa Imana irakora konfi wadusomeye muri Mariko igice cya kabiri umurongo wa kabiri ugume wegeranye ibibazo byawe byananiranye Mariko kabiri umurongo wa kabiri benshi bateraniraho buzura inzu ngo barengana mu muryango baruzura ababwira ijambo ry'Imana uwo ni Yesu wari aho ngaho haza abantu bane bahetse ikirema kitabasha kwiterura babuze inzira babuze uko bakigeza kuri Yesu abantu bari benshi ntanzira bigira inama baravuga ngo reka dusenye iyi nzu nyirayo natwishuza ubuzima bw'umuntu bugaruke twishura aya mabati ari ku buzima bw'uyu bugaruke neza batungana naho Yesu ari wowe ikibazo cyawe gicomeke mu maraso ya Yesu bamaze kuwapfumura neza ingobyi bayimanurira mu birenge bya Yesu Yesu abonye kwizera kw'abagabo bane apana cya kirema abwira cya kirema icyambere ibyaha byawe urabibabariwe Imana izihera ku mutima ku bugingo batubwiye buzagororerwa ugeze ku icumi na kabiri hariho abanditsi banajuwa n'ubu barimo bavuga ngo se buriya karashimira viza tuzi ntubizi bari bahari abanditsi nabo barimo basokora ibyo Yesu arimo akorera mu materaniro bari bicaye mu materaniro Yesu arimo akorera mu ibyo bitangaza barimo biburanya mu mitima yabo niki gitumye yigerezaho ashoboye kubabarira ibyaha arigereranyije na juwa ninde ninde wundi atari imana yo babarira ibyaha uwo mwanya Yesu amenya mu mitima amenya nuko Yesu amenya mu mutima we uwo mwanya Yesu ahita amenya mu mitima yabo ibirimo bisakurizamo icyompa ngo menye ibirimo bisakuriza mu mitima yanjye ariko ni byiza barimo bariburanya mu mitima yabo arababaza kubera iki murimo mwiburanya kandi ubugingo bw'umuntu bugarutse muri iyo mitima yanyu ni ikihe cyoroshe kukibwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ukibwira ngo haguruka wikorere iyo ngobyi yaje ikwikoreye we utaha uyikoreye nimumenye yuko Imana turimo kubabwira ifite ubutware muri iyi si bwo kubabarira abantu bose ibyaha abwira icyo kirema ati ndagutegetse mu izina rya Yesu waguruka ikorera iyo ngobyi yawe utahe arabyuka uwo mwanya aba muzima yinjira yasohokeye hejuru ariko amaze gukira bamuhaye inzira asohokera mu nzira nyabagendwa bose baratangara bifata ku matama bahimbaza imana baravuga tagi tangaza imana yokora kitoyihesha icyubahiro ntacu baravuga ati bene ibi ntabwo twigeze kubibona baravuga ngo ibyo ntabwo twigeze tubibona haleluya ibyo imana igukorera nibyo yankoreye
simbe kubona visa yabitubwiye nabasambana bazabazibona ariko twebwe tuzibona tugiye mwivuga butumwa nta mpavu yo kugira ngo abaje mwivuga butumwa bazibure abaje gusambana aribo bazibona oya nuburiganya bwa satani ntukajya wemera ibyimana yakoreye uyu musore byose byari byo kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro uyu muntu yari kirema nta byiringiro yari afite nta no kwizera yari afite ariko kwizera kw'abagabo bane bamwizereye ni nako nyabwiye uriya mubyeyi yarandahiriye ngo ni ukuri ubushize bayinyima nibwo nyari mfite impamvu ifatika ubu nyineho n'impamvu n'uri kuntumira dufitanye amasano ya kure ntibashobora kuyimba ndamubwira ngo wowe kwizera kwawe kurambike ugendere ku kwanje ukwanje kwayimpesheje kuguhesha iyawe kwizera kw'aba bagabo bane niko kwatumye kino kirema gihaguruka kwizera kw'aba bene data ni ukwanje kwafunguye imiryango niyo miryango yari ifunze mu buzima bwacu uyu munsi kubona abana banje bagiye gukora graduation bari kumwe na papa wabo ni umunezero kuri njye uyu munsi kubona abana banje bane basoje amashuri muri amerika biga prive atari leta ni amashimwe kuri njyewe ni amashimwe kuko hari igihe unyura mu butayu bene data amakuru udafitiye gihamya uza wirinda kuyavuga ujya wirinda kuvuga amakuru utosubiramo amakuru batokubaza ngo ngwino ubivuge ngo ubisobanure imana ya isirayeli zumve ko abana banje bashoje mu bigo bya prive kandi dufite uburenganzira bwo kuja mu magraduation yabo kuko imana ari nta jambo ivuga ngo rihere izirivuga rigatinda ariko riza risohoza nimba ufite ikintu kikugoye simba bwiye icyanje njye singira ubuhamya bwo gufefeka ngo hari ibintu imana njya mvuga ikintu mu izina nimba ufite ikirenze icyo nicyo cyari kitugoye cyarashubijwe kinyuze mu kwizera kw'abantu batandukanye utambuke hano dusenga imana yereko nakubonye uri duka cyangwa iyindi bazamo mutambuke tugiye gusengera abantu nimba uzi ko ufite ikintu cyananiranye gikeneye imbaraga z'imana ishobora byose utambuke hano abakozi b'imana bagusengere murimo gutambuka iyi ni amverope ya revera aloyizi iryo ni ituro pasita ruturwa iri ni ituro ryawe pasita komeza iri ni ituro ryawe Bishop Alex iri ni ituro ryawe akanwa kavuze imana kagomba guhabwa amaturo mugaragu w'imana iri ni ituro ryawe bakozi b'imana yewe kwari ukuvuga ubuhamya bwaje asigaye imana ya isirayeli mukorera musengere aba bantu buri muntu wese ibyiwe byari bimaze iminsi bizinze mwuka w'imana byinjiremo abizingure batahana amashimwe binjire mu miryango ifunguye imana ibaha umugisha murakoze